Gukomeza kugira ibihe byiza ahantu hose uherereye ku isi, waba uri mu Rwanda, muri Afurika ndetse n'ahandi hose ku isi waba uri, mwifurije kugubwa neza cyane, ari nako mwifuriza kugira amahirwe mu byo urimo byose. Twebwe twitwa Nzuri Business Group Limited, tuba tugufitiye imari nziza cyane, yaba inzu zikodeshwa, inzu zigurishwa, ibibanza ndetse n'indi mitungo yose itimukanwa. Uramutse kandi ufite umutungo ushaka kugurisha, nabwo watugana tukagushakira abakiriya bawugura mu gihe gito cyane. Si ibyo gusa kandi, dufite n'indi serivisi yitwa property management, aho tugufasha tukakumanagingira imwe mu mitungo yawe. Ibyo byose turabikora. Uramutse ushaka serivisi imwe maze muzo maze kuvuga haruguru, wagana Nzori Business Group Limited. Kuri uyu munsi rero, nk'uko wabibonye video ugitangira, tugufitiye inzu nziza cyane, nziza cyane, igurishwa, iherereye Kicukiro mu Kagarama. Iyi nzu, nk'uko muri kubibona, ifite parikingi nini cyane, ikagira na jardin nziza cyane kandi nini. Iyi nzu kandi ifite ibyumba bine ariko binini cyane, ikagira toilette eshatu, salon na salle à manger, cuisine ndetse ikagira na stock. Ikindi kandi, iyi nzu ifite n'urwambariro cyangwa ibyo bita dressing room nziza cyane. Iyi nzu kandi ifite annex nziza cyane. Iyi nzu ikindi kandi yubakishije amatafari ahiye yose. Igiciro cyayo ni miliyoni 75, ariko zishobora no kuganirwaho. Uramutse ushaka ibindi bisobanuro kuri iyi nzu, wahamagara 0788486797 cyangwa 07823012 3. Ushobora kandi no kudusanga aho dukorera, ni ku Muhima, hafi y'inyubako yahoze ikoreramo Yamaha. Neza neza ugeze kuri feruje zo ku Muhima, uhita ubona inzu y'amatafari ahiye yanditseho Shema House. Aho ngaho niho dukorera, niho wadusanga uramutse ushaka kudusanga kuri biro. Ushobora kandi no kudukurikirana ku mbuga nkoranyambaga zacu, haba kuri Twitter, Instagram, Facebook ndetse na YouTube, wanditse Nzuri Market. Si ibyo gusa kandi, dufite na website ariyo www.nzuri.rw. Aho hose harimo platforms yacu yose, ushobora kujyaho ukagenda ubona imitungo dufite igiye itandukanye, ku buryo uramutse ushaka kugura inzu ntabwo byakugora, wahita ubona imitungo myinshi dufite, bityo ukatugana tukakugurisha. Ntiwibagirwe gukora subscribe kuri iyi channel. Ikindi kandi, ntiwibagirwe gusharinga video ku nshuti n'abavandimwe. Muri Nzuri Business Group Limited ni ikaze cyane, umukiriya ugeze iwacu aba ari umwami.